Mbasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza mwese abakurikirana ibintu bitandukanye mbagezaho mbinyujije kuri iyi channel ya Vanessa and Her Things. Uyu munsi rero ngiye kubereka uko njya ntegura amakaroni avanze n'imboga ndetse n'amagi. Bimwe mu byo ndi bukenere rero mu gutegura aya makaroni harimo izi karoti nk'uko mubibona. Izi ni karoti, izi ngizi ni iyi ni imiteja nakasemo duto cyane. Hanyuma ndakenera puwavuro hamwe n'ibitunguru, ndakenera kandi amagi, ndakenera izi ngizi ni courgette nakasemo dutoya, broccoli, tungurusumu, sauce tomate, moutarde, oregano, soy sauce, black pepper, ndetse aya ngaya ni amavuta hamwe of course na makaroni cyangwa se spaghetti. Izi ngizi ngo bazita spaghetti, zitandukanye na makaroni simbizi, ariko mu Rwanda niko tubivuga, tuvuga ko byose ari amakaroni. Hanyuma kimwe mu byo mperaho rero harimo kubanza gushyushya amazi. Nk'uko mubibona rero, ya mazi yamaze gushya, za makaroni nakasemo kabiri, hanyuma ndazishyira mu mazi, ariko nirinda kuzishyira hamwe kugira ngo zidafatana. Nindangiza nshyiremo utuvuta dukeya kugira ngo tuzifashe kudafatana. Iyo ushyizemo utuvuta dukeya muri makaroni bituma zidashya zifatanye. Nyuma y'utuvuta ndashyiramo n'umunyu mukeya. Murabona ko ari umunyu mukeya utanuzuye akayiko, niwo nshyiramo. Hanyuma ngerageze gusanza ya makaroni nyine n'ubundi nirinda yuko ari buze gushya afatanye. Hanyuma nongere mpfundikire ndindire ko amakaroni ashya. Ya makaroni nari ntogosheje amaze gushya. Hanyuma icyo ngiye gukurikizaho ni ukuba nkuyemo aya mazi kugira ngo nyashyire ku ruhande, nyine aba ahora ari ku ruhande yonyine. Ngira ngo nk'uko mubibona rero, ya makaroni namaze kuyakuramo amazi, ngiye kuba nyateretse ku ruhande. Ikindi nababwira ni uko natetse makeya, nagerageje gukoresha make nyine bitewe n'uko nshaka ko imboga arizo zibe ziganje. Nakoresheje nka 1/3 cya kariya gashashi nyine cyariya makaroni yose aba ari mu gapake, niyo nakoresheje. Hanyuma ngiye gukurikizaho gutegura imboga. Ndakoresha rero iyi panu ifukuye, nshyireho amavuta aringaniye. Icyo mbanza mu mavuta ni za karoti hamwe n'imiteja, hanyuma ntangire mbikarange. Ikindi, iyo uri gukaranga izi mboga gutya ni ngombwa cyane kureba uko umuriro ungana kugira ngo udateka ku muriro mwinshi cyane. Ngiye ku giti cyanjye ntabwo nkunda imboga zahiye cyane, zagiye nyine zigashya zigahinduka ukuntu ntamenya. Nkunda nyine iyo zihiye ariko nanone zitahoberanye. Ubwo rero niyo mpamvu nkunda guteka ku muriro uringaniye kugira ngo zishye kandi zitagombye gushya cyane ngo zijye no gusyonyoka. Kugira ngo zishye vuba kandi ndongeramo akunyu gakeya cyane, nk'uko mubibona ni aka kunyu mfiteho. Mu gihe za karoti n'imiteja rero bitaratangira gushya cyane, ndongeramo broccoli. Broccoli nazo nagerageje gukatamo uduce duto cyane kugira ngo bitaza kuba binini cyane nanone. Broccoli zinywa amavuta bya hatari, murabibona yuko utuvuta twose twahise tugenda turashira. Reka nongeremo utundi dukeya kugira ngo nongeremo izindi mboga, byibura harimo utuvuta. Tutari twinshi cyane, ariko nanone broccoli yari yatunyweye utwo nari nashyizeho twose. Byibura urabona ko hari ikiyongereyeho. Mu gihe za broccoli rero zitari zatunywa natwo, ndahita nongeramo courgette. Ikindi nababwira, ntabwo ari ngombwa ko ukoresha ibi bintu byose nakoresheje. Ushobora kuba harimo na kimwe muri byo udakunze, ukagisimbuza ibindi, wenda ukaba ushobora gukoresha nawe izindi mboga waba ukunda. Gusa nyine njye ni ibi nakoresheje. Mu gihe za mboga zanjye rero zikiri gushya, ndongeramo ibitunguru na poivron. Ubundi hari n'igihe nshobora kubivangira rimwe, izi mboga zose nkazivangira rimwe, nkazishyirira ku ziko rimwe, ariko iyo ntabikoze akenshi ibitunguru na poivron mbishyiramo nyuma kugira ngo umuhumuro wabyo ugumamo cyane kurusha uko waba watangiye kubiteka kare. Nyuma rero yo kubireka ngo bibe bishya akanya kageze nko ku minota nk'itatu, ndongeramo ka moutarde akayiko gatoya, ntabwo nkoresha nyinshi. Ni technique ndi gukoresha kugira ngo n'akasigaye ku kiyiko gashire. Uretse moutarde kandi ndanakoresha soy sauce. Ndanashyiramo kandi oregano, naho ndakoresha gakeya, black pepper, iyi ni black pepper ku kayiko. Nayo ndabigenza kwa kundi kugira ngo ishireho, ikiyiko kitandira mu mibare. Banyarwanda, Banyarwandakazi rero, ngira ngo murabibona yuko imboga zanjye zamaze gutungana. Amakaroni yahoze rero, ndongeramo za mboga, hanyuma mvange. Kamvange kamera itandeba, ndabona isafuriya yanze guhagarara hamwe. Sinzi amazinda nagize nibagirwa sauce tomate, ngiye kuyikaranga ukwayo kuri ya pano. Ndashaka kuyiteka ukwayo kugira ngo nze nyongeremo muri za mboga n'aya makaroni namaze gutunganya. Ya sauce tomate rero nayo maze kuyongera muri za mboga natunganyije, hanyuma mbivange mpaka ikwiriyemo hose. Nyuma yo kuvangamo rero n'aya sauce tomate, ni uku nguku bimeze. Ikigiye gukurikiraho ni ugutunganya amagi. Niba mubyibuka rero, muribuka yuko ariya magi yari amagi 5. Hanyuma kandi niba mubyibuka, muribuka ko umunyu nashyize muri biriya biryo ari uwo nashyizemo mukeya cyane nkitangira guteka karoti ndetse n'imiteja. Ngiye gushyiramo umunyu rero uhagije muri aya magi kugira ngo bize kugira injyana. Hagati aho ariko ya pano natetseho ntabwo ndi bureke ngo aka gasosi tomate gake kasigayeho gapfa ubusa, ndongera nsubizeho bya bindi navanze byose. Icyo nkora rero nyuma yo gusubiza ya makaroni ndetse na za mboga navanze nkabisubiza ku ipanu, ndongeramo amagi, ariko ntabwo biri ku ziko. Ndashaka kugira ngo mbanze mvangemo aya magi mbere y'uko mbisubiza ku ziko. Nyuma yo kuvanga neza rero ya magi agakwiramo hose, ndasubiza ku ziko. Nyuma y'igihe kitarambiranye rero, munsi haragenda hazamo gufata nyine kubera ko amagi arimo agenda atuma bifata, hanyuma ukagenda. Ucishamo ikimamiyo gake gake. Icyo ukora, ukomeza kugenda uvanga mpaka ubonye ubuhehe, se tubyite ubuhehere, kuba nyine ubona amagi agitosemo, mpaka igihe ubonye bishiriyemo. Nibyo rero ndi gukora, ndi kugenda nkomeza mvanga. Nyuma rero yo gukomeza kuvanga, ni uku nguku byaje kurangira. Murabibona ko byahiye. Igikurikiyeho ni ukwarura. Nk'uko mubibona rero, ya makaroni atekanye n'imboga ndetse n'amagi, ni uku nguku ameze yamaze gushya. Banyarwanda, Abanyarwandakazi rero, ndabashimiye cyane kuba mwakurikiranye uburyo natunganyije aya makaroni avanze n'imboga zitandukanye hamwe n'amagi. Kandi nkomeza kubashimira abampa ibitekerezo, abantera courage mu buryo butandukanye. Ndetse niba utarakanda subscribe kuri iyi channel, wabikora kugira ngo ujye ubona byinshi bitandukanye nzajya mbagezaho. Naho ubutaha.